Waramutse neza. Waramutse neza. Yego tubaye ikaze mu rwego rw'imikino kuri Radio Rwanda. Murakoze nanjye ndabasuhuje. Murakoze cyane. Bwana Jire, ku munsi w'ejo hateranye inama ingamije gushyiraho ikitwa Ligue ngo kigiye kuzajya kiyobora shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Mbere na mbere wa mugana reka tubaze duhere kuri icyo ngicyo, ibyo bintu birahari nibyo Ligue izaba ari iki? Ntabwo numvise neza ikibazo. Nanimbaje nti hari amakuru ariko ejo hateranye inama igamije guhindura uburyo bw'imiyoborere umupira wayoborwagamo, hakashyirwa ikitwa Ligue bitandukanye n'uko shampiyona baga iyobowe. Mbere na mbere duhere kuri icyo, ni amakuru y'impamo, ese Ligue ni iki? Yego, amakuru ni impamo, ngira ngo mwarabibonye ko twanabitangaje ku munsi w'ejo. Harimo rero ibyiciro binyuranye bizagenda bihagararirwa mu buryo butandukanye. Harimo icyiciro cya mbere gihagazwe n'abantu batanu, nibyo byakozwe mu nama yo ku munsi w'ejo. Icyiciro cya kabiri kigaragarirwa n'abantu babiri, nibyo bigiye gukorwa muri iyi nama y'uyu munsi. Mu kanya ngira ngo ndanasohotse, ni nayo nari ngiye kwinjiramo, ariko nagira ngo mbahe umwanya namwe kuko bari na byiza kubitangariza mu Rwanda. Ubu ni ukuvuga ngo mu nama mugiyemo mugiye gutora abandi babiri bagomba kuza muri komite nyobozi? Yego. Hanyuma nibamara kuba urwego rw'abantu barindwi, inshingano nyamukuru bazahabwa n'izi? Inshingano nyamukuru uko nari nzivuze ni ugutegura no gukurikirana imigendekere ya shampiyona, ariko by'umwihariko no kuyishakira abaterankunga hagamijwe kuzamura amikoro n'ubushobozi bukomoka ku bikorwa byo gutegura shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda, Rwanda Premier League. Hanyuma Jules, iyo ibintu biwenda bitarasohoka ngo bijye ku mugaragaro batangwe report yuzuye, abantu bagerageza gushaka amakuru hirya no hino, hari amakuru avuga ko muri iyo nama hashobora kuba haraganiriweho n'ikijyanye n'igihe shampiyona izatangirira ndetse n'abakinnyi bagomba kwemererwa kuyikina, harimo no guhindura umubare w'abanyamahanga bagomba gukina. Ibyo byaba byaraganiriwe, byaba ari impamo, byaba bihagaze gute? Mbanze mvuge ko kubiganiraho ntabwo bigombera kuba tugiye gutangiza Ligue cyangwa tutayitangiza cyangwa iriho cyangwa itariho. Ibyo ni bisanzwe biganirwaho igihe cyose turi kuva mu mwaka umwe w'imikino tujya mu wundi mwaka w'imikino. Habaho ibiganiro nyunguranabitekerezo hagati y'ubuyobozi bwa Ferwafa n'abagize amakipe aribo bagenerwa bikorwa, hakabaho ibitekerezo bitangwa, hakabaho kubyunguranaho, hakabaho kubijyaho impaka bijyanye no guhindura amabwiriza agenga amarushanwa. Iyo tuvuga umubare w'abanyamahanga ni ibwiriza ari mu mabwiriza agenga amarushanwa. Iyo tuvuga igihe shampiyona izatangirira ni imyanzuro komite nyobozi ifata ari nayo yemeza ingengabihe y'umwaka w'imikino. Ibyo rero kuba abanyamuryango amakipe ashobora kubitangaho ibitekerezo uburyo byakorwamo, hari ababishima, hari abavuga ati twakosora ibi, ibyo ni ibintu bitagombera kuba hariho Ligue cyangwa hatariho Ligue. Ibyo ni uko amategeko abiteganya, ni ibintu bishobora gutangwamo ibitekerezo bikagibwaho impaka bikunguranwaho ibitekerezo, ariko umwanzuro wa nyuma ufatwa na komite nyobozi ya Ferwafa nk'uko amategeko agendera uyu munsi abigenga. Nta mwanzuro n'umwe ugeze ufatwa ku kintu icyo ari cyo cyose. Ibyaganiriweho ni ibisanzwe binaganirwaho umwaka ku wundi. Wavugaga by'ibyo by'umubare w'abanyamahanga, wavugaga by'amabindi biteganywa n'amabwiriza, hari ibindi twaganiriye birebana no gukora shampiyona abari munsi y'imyaka 20 ishingiye ku makipe dushaka gutangira muri uyu mwaka w'imikino wa 2023-2024. Ibyo birumvikana, twaganiriye ingingo nyinshi cyane hatarimo gusa icyo ngicyo cy'abanyamahanga. Hanyuma wenda Jules, ku kijyanye no kubona abaterankunga bashya, haba hari ibiganiro byaba byarabaye hagati ya federasiyo n'iki na Azam TV yo kuzongera kwerekana shampiyona, bimeze bite ayo makuru ko nayo yihagaragara? Igeza kuri ubu ngubu icyo twavuga ni uko amasezerano twari dufitanye n'uwari umufatanyabikorwa muri imyaka itatu ishize yararangiye.
Ibyo rero mu byukuri uburenganzira bwo kuba twaganira n'undi wari wese byifuza yaba wari uhari ntabwo tumufite ku ruhande yaba ubuvuze n'abandi bose babahari haraba babyifuza hari abo bikenera kujya ku gutuma babyifuza ariko mu Kinyarwanda n'imirimo bigikorwa n'imirimo ibikiri muri drafting phase cyangwa se mu biganiro akanya ngo naganiriye n'uyu kuko RFD Conte icyo umuryango mugari w'umupira w'amaguru ukeneye icy'abafana icy'abakunzi b'umupira icy'amakipe akeneye ibiganiro akeneye mu masezerano ni ukuvuga uti twavuye kuri uru rwego twagiye kuri uru nguru mu bijyanye no kwinjiza amafaranga nawe ibiganiro byo nakubwira abo twaganiriye kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ariko kugeza ubu ikizwi ni tariki izaberaho Super Coup tariki 12 z'ukwezi kwa munani nta yindi tariki wenda abanyarwanda bakwiriye kumenya ku bijyanye na shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda cyangwa se andi marushanwa yose ategurwa na Ferwafa ikibazo ndumva kineye impungenge kuko ngira ngo urebye iyo twatangiye gukora mu kwezi gushize muri atari nk'ibyumweru bitanu bishize twasohoye karindiriye y'umwaka w'imikino 2023/2024 turayibamenyekanisha igihe kuri ubu iyo karindiriye nta kintu kirahinduka kereka we nusabye kubyibutsa nawe nta kintu gihinduka tariki 12 ni Super Coup tariki 18 gutangira shampiyona n'andi marushanwa yandi yose uko mwagiye mubibona ku ngengabihe ahubwo icyo tubasaba ni ukomeza kubyibutsa abantu ukomeza kwirinda guhuha ukomeza kwirinda ikintu cyonyine gishobora gutuma duhindura ikintu kiri ku ngengabihe ntabwo bivuze ko ari igiti ari kiri sitati ni impamvu igoye kwigobotora yaba indi bita mu ndimi z'amahanga force majeure cyangwa se impamvu ziri unforcing nawe ubundi mu gihe nta mpamvu ihari igoye kwigobotora harimo nk'amarushanwa mpuzamahanga ajemo wenda atari yarateganyijwe n'ibindi igihe cyose tuzahora twubahiriza ingengabihe twashyize hanze kandi tuyikurikize ni ryari abantu bakwitega fixtures ko zizasohoka fixtures n'ubu nonaha naziguha cyangwa twazibaha ariko tugomba gukurikiza amategeko n'amabwiriza tuba dukegereje ko komisiyo ishinzwe gutegura gutanga impushya cyangwa se club licensing committee igaragaje iduha urutonde rwa nyuma rw'amakipe yujuje ibisabwa mu mabwiriza agenga itangwa ry'impushya ko murabizi ko kugira ngo ikipe yitabire amarushanwa cyane cyane champion cy'icyo cya mbere igomba guhabwa lisansi ari ibyo yujuje mu rwego rw'imiyoborere mu rwego rwa tekinike mu rwego rwa sporting mu rwego rw'amategeko mu rwego rw'imicungire y'imari barabireba hari ibyo basabwa hari ibisuzumwa muri iyo komisiyo ikaduha urutonde rwa nyuma hanyuma urutonde rwa nyuma iruduhaye dushobora duhita dushyira hanze uko amakipe azahura gutanga urutonde muri kafu rw'abakinnyi ko byari bisipoze kuba uyu munsi niko iyo tariki baracyariyo yego mu mabwiriza byari bisipoze kuba uyu munsi ariko mu minsi ishize kafu yatwandikiye itumenyesha ko ku makipe azaduhagarira muri Champions League na Confederation Cup afite kugeza tariki 30 z'ukwezi kwa karindwi bivuze ko hongeyeho iminsi 10 nibyo arimo arabikurikirana ibirebana no kwandikisha abakinnyi muri y'abakinnyi bazitwa bazifashisha mu ijonjora rya mbere cyangwa se ry'ibanze riteganyijwe tariki ya 18 z'ukwezi kwa munani tugushimira cyane Jules Karangwa tunabareke mukore izindi nshingano wakoze cyane kuduha umwanya murakoze cyane ya ngira ngo ari ibintu bisobanutse ngo nk'aka kanasorejeho nge n'akaguya ahantu mvuga nti se abakinnyi bakiri gushakishwa muri Rayon Sport wenda no muri APR iyo pressure yo gukorera kuri iyo deadline kugira ngo nyine batange urwo rutonde ariko urumva ubwo babongeye iminsi 10 mu byukuri baracyafite igihe nabo bagomba gushyiramo akabaraga ni ibintu byiza rero ni ibintu byiza cyane ikindi birumvikana bisobanuke abantu bazana speculation ngo champion ngoshobora kwigizwa inyuma ngo 28 donc jire byasobanuye birumvikana ntabwo statik ntabwo ari ibintu bidahinduka ariko abanyarwanda dukomeze tuguma n'amatariki dufite 12 Super Coup 18 championat fixtures zararangiye hasigaye ko club licensing bemera bazi ko ziryarira barazirangije kera urumva ngo zirahari kabisa ngo zirahari aravuga ati ni dutegereje club licensing kuduha guha head tugate aya makipe yose yujuje ibisabwa
So mushira agaragara calendrier no kwangwa dasese hanyuma reka ibindi tubishyire ibindi tubishyire nubundi mwikusanya bitekerezo tuvuge ibyaganiriwe mwikusanya bitekerezo kuko ntago birafatwe icyemezo nka radio Rwanda turagenda ku cyo jira tubwira tuvuga ati nikusanya bitekerezo ariko iyo kusanya bitekerezo natwe twaribo twaribonyeho imwe mu byo ba abanyarwanda rero bakoze kumenya ibyo twamenye yego mu gihe bikiri ikusanya bitekerezo barimo haje mudaheranwa Yusufu numuyobozi w'ikipe ya Gorilla Football Club barimo bwana Juvenal Mvukihe numuyobozi wa Kiyovu Sport barimo retired captain Wayez Jean Fidere ni president wa Rayon Sport barimo Gahigi Jean Claude ni president wa Bugesera Football Club inama igiye guterana jira nkuko abivuze igiye gutora abandi bayobozi babiri bazabahagarariye icyiciro cya kabiri ibe board y'abantu barindwi icyo twabonye nuko mwikusanya bitekerezo hatambwe igitekerezo cy'uko amafaranga hembwa amakipe yakwiyongera championa ikarega gukinirwa $25,000 by'amadolari igashinirwa $100,000 by'amadolari yego hakareka guhembwa ikipe imwe twaje tubona kimwe mu bintu bigabanya uburyo bwa shampiyona nuko amakipe bagaza dafite ikintu kinini gifatwa bigana cyane niba hagiye rero guhemba amakipe ane ndumva ko byazamura quality n'uburyo bwa shampiyona ya icyambere abantu bakundaga kuvuga ngo wenda habaho gushora amafaranga menshi mu kugura abakinnyi urumva nk'amafaranga yari gushora na APR atari kubikarangira zo mu buryo nyine bwo kugira icyo zinjiza muri ya shampiyona bashoyemo amafaranga menshi ntikibe gifatika ntekereza ko wenda n'ahandi hose ku isi ntabwo ikipe nyine vuga ngo igikombe wenda nzatwara cyo nyine nicyo gihagije mu kuzagaruza amafaranga nashoye ngura abakinnyi cyase mbahemba ariko ni kimwe mu nzira burya iyo twa ibikombe byinshi bigufasha mu kugenerating amafaranga menshi ashobora kuba yagufasha kongera kubaka ikipe zikomeye mu myaka iri imbere nk'ubu ngubu ufashe shampiyona y'u Rwanda ukayishyira ku gaciro ka miliyoni ijana wenda igikombe cy'amahoro n'urugero kikagira agaciro ka miliyoni 50 ubitwaye byombi akaba azika rwinjiza miliyoni 150 hakaba haboneka wenda nk'uburyo bwa TV right tuvuge donc televiziyo ya broadcastinga ibishyura akuri Azam byari bimeze ikavuga iti wenda tuzajya tugabanya amakipe buri kwezi wenda tubahe miliyoni wenda 10 n'urugero zo mu cyiciro cya mbere si miliyoni 120 zo ku mwaka nisanga ya ekipe yatwaye za 150 ku ikombe byombi zibaye 270 ambo urumva ko byibura dufatiye kuri ya payroll ya Rayon Sport twavugaga ejo gira uvuga uti mu mafaranga ninjije ntari nafata revenues zo ku kibuga amafaranga yinjijwe kuri stade byafite kimwe cy'akabiri cy'umushahara mpimba abakinnyi banjye byibara amezi atandatu ari secured imishahara abakinnyi n'abatoza ndayifite icyo rero ni cyiza niba kirino mwikusanya bitekerezo nge navuga nti ni ikintu cyo gushyigikirwa bazakemeza ikindi cyongeramo ni iki baravuga ngo amafaranga ni igihembo habwa nyuma yo gukemura ikibazo runaka niba araje muri shampiyona igomba kuba shampiyona muhatana mu kompeta bakavuga ngo uzatwara igikombe azabona menshi wa kabiri abona akurikiye wa gatatu kugera kwa kane bagahemba bane ba mbere yego byakabaye byiza nko muri Premier League ko bahemba bose ariko mu gihe dufite amafaranga make bakabavuze ndeka duhemba abo bane ba mbere nabyo ntacyo bitwaye kuko hatana nyine nawe ube mwiza cyane kugira ngo uboneke muri babandi bane ibyo ndumva nawe bitaniye na bya bindi twese twiga ku ishuri bavugaga bati twese turifuza leta irifuza yuko mwese mwiga ni byiza ni mwige murangiza secondaire ariko kuko kaminuza mwese zitazaba kwira amanota niyo azaca urubanza uzabona menshi azabona kaminuza ya leta utazayabona niho uzaba wizize mwese mwigiye mu ishuri rimwe mwigiye hamwe koresha ubwenge bwawe n'ama ekipe icyo gitekerezo ni cyiza bya bindi rero ngo mu minsi ya nyuma ngo ndaguharira ngo ndaguha munye ntacyo ushaka buriya bizagende mwikusanya bitekerezo bitekerezwa ku buryo mu myaka iri imbere bakongera zikagera ku 8 zihembwa amafaranga naboneka zizamuke zigera kuri 12 ku buryo umuntu azajya avuga ngo uko mbona umwanya mubi
birangana nuko umuntu amafaranga make icyo ni kiza cyane so ndumva rwose icyo cyo kuba bashyiramo amafaranga cyo kiraryoshye ni kiza hanyuma hari amakuru avugwa n'umuntu mwita nk'ibyo namubazaga n'uwundi ibigano hagati ya Azam ndetse na Federation Mupira w'amaguru mu Rwanda Azam ikagura TV rights igatanga miliyoni 900 z'amadolari ibihumbi 900 by'amadolari mu myaka 4 ariko ngo ubu haracyari maraganirwa ko Federa fa yifuzaga ko ibihumbi 900 byaba mu gihe cy'imyaka 3 bitarafatwaho icyemezo ikusanya bitekerezo kandi rigaragaza ko umubare w'abanyamahanga ugomba kuva kuri 5 bakaba barindwi Ahagira ngo bagume ari batanu nkuko byari bimeze nyirango ibi ni iby'ibanze byavugiye mu nama yateranye ku munsi wejo